Nyagasani kingura imitima yacu, dusome ijambo ryawe tuzirikana urukundo rwawe, ububasha bwawe, ubuntu bwawe, ubumana bwawe kandi twiteguye no gukora ugushaka kwawe. Uyu munsi turasoma igitabo cy'Intangiriro umutwe wa mbere. Imana irema ijuru n'isi, ibintu n'abantu. Mu ntangiriro Imana yaremye ijuru n'isi. Isi yari ikivangavange kitagira ishusho kandi iriho ubusa. Umwijima wari ubundikiye inyanja y'amazi n'umwuka w'Imana wahuhiraga hejuru yayo. Imana iravuga iti, nihabeho urumuri. Urumuri rubaho. Imana ibona ko urumuri ari rwiza, nuko itandukanya urumuri n'umwijima. Urumuri rwita amanywa, umwijima iwita ijoro. Burira buracya umunsi wa mbere. Imana iravuga iti, nihabeho ikirere hagati y'amazi gitandukanye amazi n'ayandi mazi. Imana ihanga ikirere, maze itandukanya amazi ari munsi y'ikirere n'amazi ari hejuru y'ikirere. Biba bityo. Ikirere Imana icyita ijuru. Burira buracya uba umunsi wa kabiri. Imana iravuga iti, amazi ari munsi y'ijuru nateranire hamwe maze ahumutse hagaragare. Biba bityo. Ahumutse Imana ihita ubutaka, ibidendezi by'amazi ibyita inyanja. Imana ibona ari byiza. Imana iravuga iti, ubutaka nibumere ubwatsi butoshye, n'ibyatsi bifite imbuto zibyara ibindi, n'ibiti byeraho imbuto zifitemo umurama, bikurikije ubwoko bwa buri giti. Biba bityo. Ubutaka bumera ubwatsi butoshye, n'ibyatsi bifite imbuto zibyara ibindi, n'ibiti byeraho imbuto zifitemo umurama, bikurikije ubwoko bwa buri giti. Imana ibona ari byiza. Burira buracya uba umunsi wa gatatu. Imana iravuga iti, nihabeho ibinyarumuri mu kirere cy'ijuru bitandukanye amanywa n'ijoro. Bibe ibimenyetso biranga ibihe by'amakoraniro, bijye kandi biranga iminsi n'imyaka, byakire mu kirere cy'ijuru kugira ngo bimurikire isi. Biba bityo. Nuko Imana ihanga ibinyarumuri binini bibiri, ikinyarumuri kinini kugira ngo kigenge amanywa, n'ikinyarumuri gito ngo kigenge ijoro, ihanga n'inyenyeri. Imana ibishyira mu kirere cy'ijuru kugira ngo bimurikire isi, no kugira ngo bigenge amanywa n'ijoro, bitandukanye urumuri n'umwijima. Imana ibona ari byiza. Burira buracya uba umunsi wa kane. Imana iravuga iti, amazi najagatemo utunyamaswa tuzima, n'ibiguruka biguruke hejuru y'isi munsi y'ikirere cy'ijuru. Imana irema ibikoko nyamunini by'inyanja n'iby'inyagambura by'amoko yose byuzura amazi, irema n'ibiguruka byose bya buri bwoko. Imana ibona ari byiza. Imana ibiha umugisha, ivuga iti, nimwororoke, mugwire, mwuzure amazi y'inyanja, n'ibiguruka bigwire ku isi. Burira buracya uba umunsi wa gatanu. Imana iravuga iti, ubutaka nibubyare inyamaswa nzima zikurikije amoko yazo, izishobora gutungwa, izikururuka hasi, izo mu ishyamba, zose zikurikije amoko yazo. Biba bityo. Imana ihanga inyamaswa z'ishyamba n'izishobora gutungwa zikurikije ubwoko bwazo, n'intondagizi zose zikurikije ubwoko bwazo. Imana ibona ari byiza. Imana iravuga iti, noneho duhange muntu mu ishusho ryacu, mu misusire yacu, maze ategeke ifi zo mu nyanja, ibiguruka byo mu kirere, inyamaswa zitungwa n'izo mu ishyamba n'intondagizi zose. Nuko Imana irema muntu mu ishusho ryayo, imurema mu ishusho ry'Imana, ibarema ari umugabo n'umugore. Imana ibaha umugisha, irababwira iti, nimwororoke mugwire, mukwire isi yose muyitegeke. Mugenge isi ifi zo mu nyanja n'ibiguruka byo mu kirere n'ikizima cyose cyikurura ku butaka. Imana iravuga iti, dore mbahaye icyatsi cyose cyera imbuto ku isi hose, n'igiti cyose cyeraho imbuto zifitemo umurama, bizaba ibiryo byanyu. Inyamaswa zose zo mu gasozi, ibiguruka byose byo mu kirere, ikikurura hasi cyose, icyifitemo ubuzima cyose, mbihaye ibimera bitohagiye ngo birishe. Nuko biba bityo. Imana ireba ibyo yari imaze gukora byose, isanga ari byiza rwose. Burira buracya, uba umunsi wa gatandatu.